Oh yes, none nawe ikaze kuri YouTube channel yanyu ndetse igwereza amakuru meza kandi yizewe. Gutsa ko rwose niba waba uri mushyashya nga kona Hyo TV show na nyine nsabwa no gukora ngo kamenyetso kumutuku ubundi rwose tukatubana gatanu ku kandi mundi bwano byiza kandi byizewe kandi byabicanga kona Hyo TV. Ara rero na makuru meza kandi agezweho kandi muraka kanya ndetse rwose kuye no kumva kandi ugahana umwanya ndawe ugatanga ndetse n'ibitekerezo byawe muri comment kuri ubu ngo rwose nakubwira ko igihugu cya Kongo gikomeje kwibasira u Rwanda kubera ko n'ubundi ubwo n'ubundi bari kwiyamamaza anga uyu munsi tariki ebyiri z'ukwezi kwa 2023 kuri ubu ngubu rwose ibintu byakomeje kugenda nabi cyane kuri iyi tariki rero tariki ebyiri z'ukwezi kwa 12 nono kuri ubu ngubu ari kuvugwa ko Kongo ibashije gukora ikintu gikomeye cyane hano mu karere ka Rubavu kubera ko n'ubundi umusirikare yabashije kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda ndetse rwose ni bamwe mu basirikare bavuye ku mwitozo vuba ndetse bitewe n'umujinya yakuye ku mwitozo ngo mugenzi we ngo we yararangije igisirikare mbere ndetse ahita yerekeza ku rugamba akaza kwicwa ndetse na M23 byirongo nibyo byamuteye umujinya mwinshi cyane ndetse agahita yerekeza mu gihugu cy'u Rwanda ngo n'ubundi iyinjiye nk'umuturage ibyo kumucekinga birarumvikana yaciye ahandi hano runaka ndetse rwose amaze kugera mu gihugu cy'u Rwanda yigize nk'umuturage bisanzwe nibwo rero n'ubundi yagiye ahantu ndetse haberaga n'ubundi hari akabyina hano mu mugi wa Rubavu ndetse hano kuri ino station yagiye nyine murayizi birumvikana none nyuma yaho ngaho nibwo yahise ateza inkongi y'umuriro hafi y'iyi station n'ubundi azi ko ino station irashya nayo gusa nako byaje kugenda nk'uko yabyifuzaga kuko ariko n'ubundi yahise afatwa n'inzego z'umutekano z'u Rwanda ndetse mu gusobanura n'ubundi nibwo yakomeje kugenda asobanura ibi bintu ko n'ubundi ariko byagenze gusa rwose ni ibintu bikomeje kugenda nabi cyane hano mu karere ka Rubavu nyuma yuko n'ubundi ubushotoranyi bukomeje kubera ko n'ubundi igihugu cya Kongo nanone nacyo cyanze kumva ko M23 atari yo mu Rwanda ubwo bikomeza kugenda gishimangira ko n'ubundi iyi M23 ari yo mu Rwanda ibyo rero n'ubundi bigakomeza gushengura abakomando baho bigatuma n'ubundi bumva ko bakurana umutima wo kwihorera ndetse n'imyitozo yose bafata bikabashishikariza mu kugira ngo n'ubundi bihorere ku Rwanda niyo mpamvu rero n'ubundi kugufata uri umunyarwanda inaha ndetse cyane cyane mu gihe cy'iki kinambara aba ari ibibazo bikomeye cyane inaha muri Kongo birumvikana rero kuri ubu nakubwira ko sinzi nanjye ikizakorwa kugira ngo n'ubundi ino nambara ihagarare hagati y'ibihugu byombi ko n'ubundi ni nk'aho yegereje kubera ko igisirikare cya Kongo cyamaze kugura ibitwaro bikomeye n'ubundi byo kugira ngo mu gihe u Rwanda baruteye cyangwa se n'ubundi bino bintu n'ubundi u Rwanda rwakoze rwo kuvuga ngo indege yo muri Kongo mu gihe ikigera mu Rwanda bahita bayirasa kubera ko n'ubundi babonye aha icyo gisasu cyaturutse muri Kongo naho n'ubundi hari agasozi kabaho abasirikare hano kuko abasirikare n'ubundi na hantu n'ubundi haba abasirikare benshi ba Kongo birumvikana niho rero n'ubundi nabo bestaye iyo mbunda ndetse bayerekeza kuyo mu Rwanda n'ubundi aho iri rasasu ryaturutse ryarashe irandege kugira ngo n'ubundi mu gihe baramutse bateye u Rwanda ndetse rwose bazabanze kurasariya hava izirambunda ndetse rwose ari ababira bisasu bituritsa izi ndege za Kongo kugira ngo n'ubundi bazabone ubwo binjira mu Rwanda bitababungamiye cyane nakubwira ko rwose kuri ubu ngubu Kongo yamaze kwitegura mu kugura intwaro zikomeye cyane ndetse mu bihugu bigiye bitandukanye ndetse zikaka n'ubufasha mu bihugu by'abaturanyi kandi byumvikana nayo ibyo gusa nanone nago byavamo gucyo gusa kubera ko n'ubundi n'u Rwanda narwo rwamaze kwitegura bikomeye cyane kubera ko urwo rwamaze gufata n'umwanzuro uvuga ko mu gihe hari ikintu cyinjiye mu gihugu cy'u Rwanda kiterewe kitabiherewe uburenganzira ko kigomba kuraswa kandi vuba cyane mu minota ibiri yonyine ibyo bintu bikaba bimaze no kumenyekana ku rubuga hose ko bibashije gukorwa ni uvuga ngo ni ibintu ni sisiteme yubakitse ko mu gihe hari ikintu kikinjira mu Rwanda kitabereye uburenganzira usibye n'ibyo na drone bano bantu bari gukina amafilime uzababaze neza kugira ngo azamure drone mu kirere rwose kugira ngo n'ubundi ataza kubihanirwa n'igihugu cyase wenda n'amategeko y'u Rwanda byemezwa ko n'ubundi ugomba kubanza wajya gusaba uburenganzira ko uri buzamure drone kugira ngo ufate amashusho yawe kugira ngo n'ubundi bitaza kuguteza ibibazo bikomeye cyane kuko ugitinda gatoya bayirasa kuko n'ubundi radari zitazerekana ko icyo kintu
bizamutse mu kirere cy'u Rwanda kandi ko kitaberewe uburenganzira. Kuri ubu ngubu nakubwira ko u Rwanda rwamaze kwitegura uyu Murwanda ndetse cyangwa kandi uru rugamba narwo rukaba rwiteguye kubera ko n'ubundi Kongo yakomeje ubushotoranyi cyane kumva ko n'ubundi iki gihugu cy'ubundi gishyigikira M23 Kongo nayo igahita ihitamo kuvuga nti nakundiriro kamamaya makizaba kizaba ariko turwane ndetse n'igihugu cy'u Rwanda kandi tuzagitsinda. Abasirikare bakomeza kwitera morali gusa n'ubundi urebye ubusanga ari ubusa, urebye u Rwanda ubona ko rwose nta bushotoranyi buri hagati y'u Rwanda ndetse na Kongo, gusa yo ikomeza kugenda ifunga umutwe kandi ikomeza kugenda n'ubundi ishyigikira ko n'ubundi u Rwanda rwo rutera Kongo, gusa nago ariko bimeze gusa bo nyine bamaze gufata umwanzuro ko bemeza ko ibi bintu n'ubundi ari u Rwanda rubikora kugira ngo ubundi M23 bimaze igihe kinini kingana gucya muri Kongo, cyane ko n'ubundi bigira ko bavugwa n'ikinyarwanda, ibyo bigashishikiriza leta ya Kongo kumva ko n'ubundi ari abanyarwanda abwe ku Rwanda rukomeze kugenda rubihakana, gusa ntabwo ariko bimeze. Gakubwira ko rwose mu gihe rwose intambara iramutse yakangiza ibintu byinshi ndetse mu gihugu cy'u Rwanda ndetse na Kongo hano igoma cyane cyane mu mupaka, kurakura bizi rwose ibintu byambukiranya imipaka bari byinshi cyane ndetse kandi bifite agaciro bijya mu bindi bihugu ndetse rwose birumvikana ibintu bituruka mu Bugande bituruka nahe bijya muri Kongo bica mu Rwanda. Kuri ubu ngo niyo mpamvu igihugu cya Kongo nacyo cyajya mu bihombo bikomeye cyane cyane ko n'ubundi angaye igoma tuwe n'abaturage benshi, gusa M23 mu minsi yashize ibyo byatangajwe ko yageze ahangaha igoma abasirikare bahangaha nibwo byagaragaye ubutwari bwabo, kubera ko n'ubundi bahise buzurana mu mihanda hose n'ubundi bakomeza n'ubundi kuzurana mu mihanda kugira ngo n'ubundi bare kubarinda umutekano wahanga igoma. Gusa byarangiye M23 byatangaje ibihuha, gusa rero kuri ubu ngubu nakubwira ko ibintu bikomeje kugenda nabi, kubera ko n'ubundi M23 nayo ku rugamba ikomeje kwigaragaza neza, ibyo n'ubundi ikomeza kugenda bishengura abasirikare ba Kongo. Birumvikana rero umusirikare n'undi wateje intongongi y'umuriro nubwo twe twamusimbutse, gusa ubu ngubu yatawe muri yombi n'inzego z'igihugu cy'u Rwanda ngo n'ubundi afungiwe ahangaha igisenyi, akaba n'undi ari kubazwa ibibazo bye bitandukanye. Birumvikana rwose ni ibintu bibaye kuri uyu munsi n'ubundi ntabwo ari ibintu byabaye kare cyane, byabaye mu masaha 7 kugeza na none. Ubu ngubu rero umusirikare n'ubundi ahise abishyira mu bikorwa ko n'ubundi byavuzwe ko yambutse umupaka utarafungwa, ibintu rero byaje kugenda nabi cyane ndetse bigakomeza kugenda bishengura abantu benshi. Gusa kuri ubu ngubu muri inkongi y'umuriro ikintu kitatangajwe nuko bavuze ko nta muntu n'umwe witabye Imana, gusa ntabwo biratangazwa ko na none nta muntu uragira ikibazo kuko rwose aba barahangaha bagize ikibazo berekejwe kwa muganga, gusa n'umusirikare wese atabwa muri yombi ndetse n'inzego z'igihugu kubera ko n'ubundi nta bikoresho bya gisirikare yari yitwaje, usibye ko nyine bahise bagenzura ibyangombwa byo bagasanga n'umusirikare wa Kongo ndetse wari winjiye mu gihugu cy'u Rwanda mu buryo butemewe. Ibyo rero n'ubundi byahise n'ubundi bishyikirizwa inzego z'igihugu cy'u Rwanda ndetse nabyo bahita babyohereza muri Kongo ndetse bababwira ko ubushotoranye bakomeje butazigira bubagwa neza cyase ngo bahereze amahoro, kubera ko n'ubundi bari gukirigita cyase n'ubundi bari gushotora inuze inare iyijyamiye. Birumvikana rero n'ubundi nuko ngo amakuru yacu yarameze, ubwo nagira ibindi bivugwa n'ubundi kuri uno musirikare n'icyo yakorewe turaza kubikugezaho gatanu, kandi nta kindi usabwa no gukora sub cyangwa subscribe angaha kuri Kunashyo TV n'ubundi naho ngo kamenyetso k'umutuku, ubundi tukazubana mu bindi biganiro gatanu ku kandi.